yaje akira ambwira uburyo ahuye n'ikibazo gikomeye. Bibiliya iravuga ngo tuzabamenyera kuza. Arambwira ati umfashije ukantiza imodoka yaza. Mu gihe ahindutse ari kureba aho igikapu kiriwe na madamu niwe urutwara, yibuka imodoka barengeje umusozi. Ndashimira Imana, imodoka nta kizere dufite ko izongera kubaho, ariko abantu babayeho. Imodoka yagiye icikamo kabiri, irashwanyuka, ipine zirasimbuka. Uyirebye ku ifoto ntago wakika kari ya modoka naparikaga hano. None sinatunze imodoka. Hari igihe umuntu agura imodoka bakavuga ngo akaguze imodoka nakoko, ngo no mu gisekuru cyo barayitunze. Je no mu gisekuru cyacu ntawatunze igare. Hari ijambo dusoma tukarikinisha tukarifata mu bintu byoroshe, rivuga ngo ni muca no mu muriro ntago muzagira mute, ntago muzaje, ntago ari inzu yiwawe izasha. Uzakora impanuka nk'iri imodoka ibe capati usohoka uri muzima nta nakantu kagukoboye. Iyaba adahari mba mbibabwiye. Irashaka gusobanura iki? Imana mwakurikiye ifite ibisubizo, itabifite Yesu yakabitubwiye. Mu rugo rwa data hari amazu meza, mu rugo rwa data. Irambwiye ngo akaguru kawe k'iburyo Imana irakagusubije kurinza impanuka ya moto ikomeye cyane. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngeze mu mwanya wo kwinjira mu ijambo, barimo yanyongore ngo mpavire kimwe. Reka twongere turamukanye duhereze Imana icubahiro. Haleluya. Amaboko arayo mwahashize, twongere tuzamure Imana icubahiro. Hano ku isi sinshobora kukuramya uko bikwiye, ningerayo nzakuramya maze kwambara undi mubi. Hano ku isi sinshobora yo kukuramya uko bikwiye, ningerayo nzakuramya maze kwambara. Hano ku isi sinshobora kukuramya uko bikwiye, ningerayo nzakuramya maze kwambara. Uri mwiza Mana, tukiri mu isi ngo twashobora kuko turananizwa, ariko hari aho tuza. Reka dukomere. Byari byoroshye ariko biranoroshe. Bagazano shi oba arena kiritu itari nziza kandi nziza, itari nziza kandi ndabikubwira ukuntu atari nziza kandi ari na nziza. Ejo yaje akira ambwira uburyo ahuye n'ikibazo gikomeye, uko buramureke. Bibiliya iravuga ngo tuzabamenyera kuza. Umuntu areba mu murenge wose ndetse akora no mu mirenge ebyiri, araza ambwira ikibazo gikomeye. Arambwira ati umfashije ukantiza imodoka yaza, ariko nkakemura iki kibazo. Tiza imodoka akubitamo umuryango we, bajya Muhanga gukemura icyo kibazo. Bagarutsemo gutaha ngo bari bahaye umuntu rifuti, bamuhaye rifuti, wa muntu abavuyemo umugabo yari atwaye umugore, ahita abwira madamu ati ushobora kuba asohokanye cyawe. Mu gihe ahindutse ari kureba aho igikapu kiriwe na madamu niwe urutwara, yibuka imodoka barengeje umusozi. Ndashimira Imana, imodoka nta kizere dufite ko izongera kubaho, ariko abantu babayeho. Imodoka yagiye icikamo kabiri, irashwanyuka, ipine zirasimbuka. Uyirebye ku ifoto ntago wakika kari ya modoka naparikaga hano. Ariko ntago mbabajwe n'imodoka,
ngo binjyane kure, ahubwo ndashimira Imana ko yarokoye abari bayirimo, kuko imodoka yo ntago nayivukanye, nta n'inzozi zayo nagize ntari namenya Yesu, keretse Yesu ubona ko bidukwiriye akabiduha. Ariko mu buzima bwanjye nabona gutunga imodoka bitankwiriye, ariko Yesu wabibona abona ko binkwiriye. Uwo Yesu wabonye ko binkwiriye ikaba yashwanyaguritse, aho yakoze hari izindi modoka. Ukuboko kwa Yesu kwabonye ko nkwiriye kugenda mu modoka. Njyewe mu buzima nakuzemo mbona bitari bikwiriye, Yesu akabona ko bikwiriye agakoramo akampa imodoka. Ubu kuboko kwe kuracari kuzima, naho gukora haracahari. Ariko ndashimira Imana ko umugabo, umugore n'umwana we n'undi bari batwaye nta numwe wapfuye, nta numwe wangiritse, ni bazima. Turabishimira Imana. Arabatangiye kwandika, barakubwiye ngo imodoka yawe mu buri kanya ngo abantu bose yeyeyeyeye iki n'ibiki, haba bavuye mu murima batakarabye bashiramo, haba bavuye he urundamo. Namusubije nti imodoka yanjye Imana yimpeye kuvuga ubutumwa, si yo kwirata. Nubundi yaguye mu ivuga butumwa. Iyo nyimwima ntabwo nari ndabamwereye imbuto, kandi yaranyitabaje azi ko icanyitabaje ngifite. Haleluya. Ariko duhereze Imana icyubahiro. Haleluya, haleluya. Imana iribuka ko imodoka yampaye ntayiratanye, yuriye imisozi ija gufasha abatishoboye, yuriye imisozi isura abapfakazi, yuriye imisozi ija kureba imfubyi, yuriye imisozi isura abantu, yuriye imisozi ija gusengera abantu. Imana nibona ari ngombwa iranshumbusha indi. Haleluya. Ariko hereza Imana icyubahiro. Ibyo irabishoboye, ndayizeye, nge ndayizi ntawe uyimbwira, nahuye nayo ndayibona, ubumana bwayo ndabuzi, kugira neza kwayo ndakuzi, ntago nakwigishijwe, nge ndakuzi. Haleluya. Duhereze Imana icyubahiro. Bana sifiwe. Haleluya. Wowe nujya uhura n'ikibazo, uje utekereza cya kindi n'ubundi wawe naco Yesu akagikora. None sinatunze imodoka, hari igihe umuntu agura imodoka bakavuga ngo babuze imodoka nakoko, no mu gisekuru cyo barayitunze, no mu gisekuru cyacu ntabatunze igare. Bakavuga ngo n'ubundi ngo byarahahoze, ko nashaka atunga amamodoka, nashaka agire ibintu byinshi, iwabo nakoko byahoze. Ibyo Yesu ntago abigenderaho. Haleluya. Ariko nahatigeze imbeba ya kizungu Yesu ashira amateka masha. Haleluya. Ariko zamura Yesu icyubahiro. Haleluya, haleluya. N'abataragize ububasha bwo gukura inkoko, Imana ibaha ububasha bwo gutunga imodoka. Ariko wakomera Imana amashyi menshi cyane. Haleluya. Yesu ntago agendera ku koko, Yesu ntago agendera ku gisekuru ngo mbere cyari gikize. No, niyo mwavuka musabiriza, iyo yashatse guhindura amateka agira ate, arayahindura. Bana sifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Wabwirije ari kuri muteye bako umuhungu. Hereza Imana icyubahiro. Haleluya. Inkuru irihuta cyane. Tora abantu bari guhamagara, n'abari baranye bagiwe nabonye banyakuye, bazi ngo ntabwo nkiri ku isi. Navuze ngo amen. Ariko ndashimira Imana ko banyakuye bakavuga turi amahoro. Ese ko tubona ko imodoka itazakira, wowe uri muzima, niko bose bari kwandika. Taraga n'abari bayirimo ni bataraga. Hari ijambo dusoma tukarikinisha, tukarifata mu bintu byoroshe, rivuga ngo ni muca no mu muriro ntago muzagira mute, ntago muzasha. Ntago ari inzu yiwawe izasha. Uzakora impanuka nk'iri imodoka ibe capati, usohoka uri muzima, nta nakantu kagukoboye. Uriya ni umuriro Imana ibigukuyemo. Haleluya. Ariko
nimuca mu muriro ntabwo muzagira mute muzasha. Bashaka batubwira ngo kera yarayatumye Yesu ntabwo abigenderaho. Reka mbatangarize ikintu abantu badakunda no gusobanukirwa. Ngiye kubatangariza ikintu mwihangane mu cyumba. Nta muntu uzungura agakiza. Agakiza ntawe ukazungura. Bazungura agakiza ntabwo yasa. Kandi se yaravutse akorera agira ati akorera Imana. Ntawe uzungura agakiza. Biranditse ngo wese azabazwa ibikwiranye n'ibyagize ate. Noneho wasoma neza kuvuga ngo abazaba bari gusya ku rusyo rumwe, umwe azagenda udagira ate. Yaba ari mwene nyoko niba adakijwe azagira ate, azasigara. Rero na santima y'Imana ntago Imana itanga imigisha ahantu yahoze. Iyo wayinejeje, haleluya haleluya haleluya, mu yandi magambo ntagategura Imana ihagurukiramo, upfa kuyemerera ikabana nawe. Haleluya. Wayemerera kubana nayo warize, wayemera kubana nayo utarize, wayemera kubana nayo uri umukire, wayemera kubana nayo uri umukene, iruruka ikabana nawe. Hari naragurisha akamoto aritse hari no namuhamagaye ngiye gushingura ntibani kinisha asu ibe tariko kintu saba ni cyekwe fayufati agena afata moto. Noneho bandamubwiye nti imodoka ngiye yakoze impanuka mu gitondo nyimujani. None arambwira tugiye kuba wiruteze hano mu kidaho uhagaze ngo watwaye moto kurayinzanira ni mugoroba. Ndavuga ni burya ati genda ukorera Imana udakesha twara akamoto. Abambonye kuri moto batazi ko yakoze impanuka bagize ngo nashatse kugenda kuri moto. Ariko nibyo n'Imana nako gaciri ba yaduhaye karakomeye ko kuvuga ngo umuntu afate moto ye ahagari ku rugendo rwe ayiguhe. Ni ya neza nanje nagiraga, nange reka Imana yinyeshuri kandi sinzareka kugira neza. Haleluya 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 haleluya, ariko haleluya. Esashi. Noneho mu gitondo ndabyuka mpita mbabwa ijambo ngeze muri Fadawuti aho narindi, numva ijambo riraje riboneka mu butumwa bwiza bwasobanitswe na Yohana nicaye. Nubwo narinzi ngo barampa iminota ngo twahagarara hari, narinzi ko ngiye kubasura gaterana nk'abandi basanzwe. Ariko umushumba aravuga ati oya, hagarara imbere nurushaho gukoresha 10 usuhuze abantu b'Imana. Ndangije bakimara kunyuga numva ijwi riraje ngo babwire ngo timuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye mugira mute munyize. Bita binkubitira muri nagayitse umutima w'imodoka, numva ahubwo ubwo buhanuzi butangiye kumanuka kuri nge. Numva ijwi riraje ngo ndimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye mugira mute munyize. Haleluya haleluya haleluya. Timuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Mu rugo rwa data hari amazu menshi, iyo abadahari mba mbibabwiye. Irashaka gusobanura iki? Imana mwakurikiye ifite ibisubizo, itabifite Yesu yakabitubwiye. Mu rugo rwa data hari amazu meza, mu rugo rwa data hari amamodoka, mu rugo rwa data hari ibintu zamura Imana icyubahiro. Yarababwiye ngumva hari amazu menshi ngo kandi adahari, naza nkagirane kabibabwiye. Ariko nyeganyeza mugenzo mubwire ngo birahari, munyeganyeze mubwire ngo birahari. Ibyo ukorera birahari, ibyo waharaniye birahari, ingorano z'abera zirahari. Zamura Imana icyubahiro. Haleluya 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 haleluya. Timuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Soma iryo jambo turyumva ariko
koresha mikrofone kugira hariya amajwi agereyo we mikrofone. Haleluya. Duhereze Imana icubahiro nshuti zanjye. Ariko barukore mwahereze Imana icubahiro. Havuze ngo iki mwarimu? Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ibice 14. Havuze ngo iki murongo wa mbere? Hari titiri ivuga ngo Yesu ni inzira n'ukuri n'ubugingo. Yesu ni inzira n'ukuri n'ubugingo. Yego. Imuhagarike imitima yanyu. Yemwe mwaje gusenga, namwe mufite ibibazo, namwe mumaze iminsi mubabaye, ntimuhagarike imitima yanyu. Yego. Mwizere Imana nanjye munyizere. Mwizere Imana nanjye munyizere. Uwo ni Yesu wabivugaga. Mu rugo rwa data hari amazu menshi. Hariya mu rugo rwa data, aha mwayobotse, aha mwaje, hari amazu menshi. Iyaba adahari mba mbabwiye. Iyaba adahari mba mbabwiye. Kuko ngiye kubategurira hanyu. Kuko ngiye kubategurira hanyu. Kandi ubwo ngiye kubategurira hanyu. Nzagaruka mbajyaneyo. Ngo aho ndi namwe muzabeyo. Aho ndi namwe muzabeyo. Simbuka ku murongo wa 11. 11 haravuga ngo nimunyizera mwere imbuto mwemere ko ndi muri data. Nimunyizera mwemere ko ndi muri data. Na data akaba muri nge. Na data wo mwijuru akaba muri nge. Ariko rero nimutanyizezwa n'ibyo mvuga. Ariko uyu munsi nimutanyizezwa n'ibyo mvuga. Munyizezwe n'imirimo nkora. Muzanyizezwe n'imirimo nkora. Yego. Nukuri mureke mbabwire nukuri. Ndababwira ukuri yuko unyizera. Haleluya ariko muri hano haleluya ariko ndababwira ukuri yuko ugira ute unyizera. Haleluya. Amen. Bwira mugenzi ngo password ni ukwizera. Mukoreho password munyeganyeze. Izera nubwo ibitariho, izere ko bizabaho. Nubwo bitashobotse, izere ko bizashoboka. Nubwo ubona bigoye, izere ko bizarangira. Haleluya. Amen. Twongere tumuhereze icubahiro Yesu wanesheje. Yego. Imirimo nkora nawe azayikora. Ndetse azakora iyiruta. Kuko njya kwa data. Kandi icyo muzasaba cyose mu izina ryanjye nzagikorera kugira ngo data yubahirizwe mu mwana we. Nzagikora kugira ngo data yubahirizwe mu mwana we. Nimugira icyo musaba cyose mu izina ryanjye nzagikora. Amen. Dukomere Yesu amashyi menshi cyane. Amen. Nimugira icyo musaba cyose mu izina ryanjye nzagikora. Tugire duce. Zamura amaboko yawe. Nimugira icyo musaba cyose. Ni kimwe. Nimugira icyo musaba cyose, cyaba kigusumbya ubushobozi cyose, cyaba gihambaye cyose. Nimugira icyo musaba cyose ugahita ugisaba mu izina rya Kristo, icyo azagikora. Amen. Hari abantu babona akazi akandika akavuga ati rwose nka kampani, akayibwira ati rwose akazi mwambaye kaberanye no gutega, ndabona aka kazi gakwiriye imodoka yamfasha mu kazi. Batitegereza tuzagusubiza turebe kari ngombwa. Ariko Yesu iyo yategetse, mwavuze ngo amen.
haleluya, amen, haleluya, amen, ariko haleluya, amen, nihagira icyo muzasaba cyose mukagisaba mu izina ryanjye nzagira nte, nzagikora. Ugadepoza ukandika akazi witwaje ko ugiye kwandikira hari mwene wanyu kandi akabikwemeza kazabigufashamo. Wamara kwandika wa mwene wanyu agahabwa mitasiyo bakamuhindura kubera ko wasabye mu izina rye, ariko nusaba mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya, nusaba mu izina rya Yesu, Yesu azagira ate, azabikora. Ariko wazamura haleluya, zamura haleluya, Yesu azabikora. Haleluya, amen, haleluya, amen. Bakabangono Sipiriyane Nyokorome wari wize ngo baramuhesha akazi, bamwimuye ku ntebe cyangwa yakoze amanyanga, bamuhaye iminsi yo kuba ahagaze. Dokima yaragiye kandi wari uzayikurikira, kandi wowe wishikirijeho waragiye uhita wirata. Yewe ntabwo ndeba iby'isi, ndeba Yesu wangize uko ndiwe. Haleluya, haleluya, amen. buriyo mpagaze hano iby'imodoka mba nabikorobye kera, ibyo ko mvinda ntafite amafaranga mba nabikorobye kera, mba nahamagaye nyiribihe ariwe waje kuri nje. Haleluya, ariko habiringira Imana imuhemukire, ntawayikoreye ngakorwe n'isoni. Imana iraduteturiye Natwibutse Yohana yavuyemo Samweli, amarira ya Sara yavuyemo Isaka, yabaye igikomangoma. Imana umuyemukire, abayikoreye ngakorwe n'isoni. Imana iraduteturuye, natwibutse Imana iraguteturuye. yavuyemo Samweli, amarira ya Sara yavuyemo Isaka, Yosefu ari yabaye igikomangoma. haleluya, Amen. mukecuru umwe twasenganye twabonye kera ku kirago, azira minsi Imana inteturuye, hari amateka ihinduye, abona mparitse imodoka nsubiye iwe ujya kukama ku karago, aranyitegereza arambwira ati mwana wawe, narinzi ko iyo umuntu ageze mu rwego ugezemo utazagaruka hano, none ugarutse kuryamana natwe mu mucucu. Ndavuga nti mukecuru, aha niho nakuye, aha niho bituruka. Haleluya, aha niho kuri sitasiyo. haleluya, haleluya, haleluya. zamura Imana icyubahiro. Ariko bwira mugenzi wawe ngo ntuzibagirwe, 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 ntuzibagirwe. Haleluya, ariko Haleluya, haleluya. zamura Imana icyubahiro. Icyubahiro ni cyawe Imana. Ntawiringiye Imana agakorwa n'isoni, nta n'uwayikoreye ngo aheke iki maboko. Haleluya. Amarira ya Sara yavuye mu Isaka. Nabonye n'ingeri nyinshi, kabana n'umuntu udafite na mwene wo mukuru w'umudugudu yakora akantu yitwaje izina rya Yesu bigahita bikora. Bavuze ngo amen. Ariko amen, mu muryango wabo nta na mudugudu urimo, ariko ya deposa. Haleluya, ariko amen, haleluya, haleluya. yagira ate ya deposa, akavuga ati Yesu ni wowe mwene mama, ni wowe data, ni wowe mama, ni wowe nisingi. Haleluya, haleluya, ariko haleluya, ariko haleluya.
Hallelujah. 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 Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Amen. Dufite imani tajibesha, dufite imana isohoza amasezerano, naho bigoye naho bikomeye Yesu arabizi azabisohoza. Wiki dufite imani tajibesha, dufite imana isohoza amasezerano, naho bigoye naho bikomeye Yesu arabizi. Wiki dufite imana tajibesha, dufite imana isohoza amasezerano, naho bigoye naho bikomeye Yesu arabizi azabisohoza. Mureke gutora imbaraga z'Imana, n'Imana ivuga kandi igasohoza. Bareke bavuge bongere bavuge, igiye kuvuga bose baceceke. Mureke gupfobya imbaraga z'Imana, n'Imana ivuga kandi igasohoza. Bareke bavuge bongere bavuge, igiye kuvuga bose baceceke. Tajibesha, dufite imana isohoza amasezerano, naho bigoye naho bikomeye Yesu arabizi. Tajibesha, imana isohoza amasezerano, Naho bigoye naho bikomeye Yesu arabizi azabisohoza. Hallelujah. Imana ambwiye ikintu gikomeye. Mwavuze ngo amen ariko. amen. Imana yambwiye ikintu gikomeye. Mwishyire mu rubaraza. Yesu ashimwe. Hallelujah. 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 Imana yambwiye ikintu gikomeye. Yakivuga begetseho urugi. Yesu ashimwe. Zamura Imana icyubahiro. Imana yambwiye ikintu gikomeye, tega amatwi. Yambwiye ngo mbabwire yambwiye ngo uyu mugoroba biraza gukora. Hallelujah. Yambwiye ngo imbaraga zawe zananiwe, imiryango nizikore, Imana iraza gukora. Ayo mashara y'Imana twayakoma neza kumvikana. Hallelujah. Ndimo ndasoza. Ndashaka koko imiryango nizikore, iz'amashuri aho zacecetse, iz'amafaranga zikananirwa. Yantangarije ngo mbatangarize ngo uyu mugoroba yo mu bumana bwayo igiye gukora. Amaso yawe abibone, ay'abaturanyi abibone. Zamura Yesu icyubahiro. Icya kabiri, yavuganye nanjye irambwira ngo ingoyi zari zibasha ubuzima bwawe zose, izo ngizo uyu mugoroba Uwiteka azivanye ku maboko yawe, azivanye ku buzima bwawe.
kuba ngo ntutere imbere, ingoyi zo kuba ngo ntagire icyo uzigezaho, izo ngoyi Imana yo mu ijuru irazikase. Haleluya. Timuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana, nanjye mugira mute munyizere. Mu rugo rwa data hari amazu menshi, iyo abatahari mba mbibabwiye birahari. Haleluya. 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 Umukobwa yari mwiza cyane, afite isura nziza, akundwa n'ingeri zose. Basore beza baramushaka, ndetse n'abagabo bubatse bumva basenya ingo zo bashaka uwo mukobwa. Basirikare baramushaka, abapolisi baramushaka, daso ziramushaka, abasekirite baramushaka. Umukobwa ari mwiza cyane, kandi nawe yarazi ko ari mwiza. Hari igihe uri mwiza ukamenya ko uri mwiza pe, nubwo avanga umuntu aritaka, ariko hari igihe uri mwiza n'ukamenya ko uri mwiza. Waba uri na mubi bakakuvuga, ariko wagera ku ruhande wakwireba ugasanga uri mubi. Hari igihe bava ngo nteraga umwaku umwe nkabiruko n'amabuye, ariko nagaruka mu rugo nafata akarahure ko muri kaga sokozo bikubi. Kire w'uyu mukobwa ivuga ati mwana wanje, ko mbona abantu bize bagushaka, kabona abantu bafite amafaranga baragushaka, kabona abasirikare n'abapolisi bati ni weho, daso nazo zateyemo, bizagenda biti? Umukobwa ati nyamara papa humura, mfite iyerekwa, nzakoresha examen, umusore cyangwa umugabo uzagitsinda ubazitwa umugabo wanjye. Ibizame birahari. Umukobwa aragenda arifotora, bakora kirishi, barafisha, bamanika amakirishi umujyi wose n'uburere bwose. Baravuga ngo umuntu wese wakunze uyu mukobwa aze muri sitade examine, uragitsinda aratahana uyu mukobwa. Basore bariyandikisha, abagabo basenye izabo bariyandikisha, abasirikare bavuyiga ko bati turahari, polisi zivuyigisha ari bati natwe nu. Daso nazo ati turahari. Sinzi ukuntu amafoto gajyaga ari gucicikanya. Noneho hari umusore wari wararwaye amavunja wagendeshaga amavi, ntabwo ashobora kwiruka neza, agendaga ageze nka mutya, agiye kubona abona ifoto y'umukobwa. Aravuga ati yukora yukara ya mavunja, kiba nanjye nakwiyandikisha mu kujyana uriya mukobwa. Nanjye ntabwo yanyemera, inenge aho amavunja. Arangije ageze imbere, umutima buramuriye, aravuga ati ariko ko nta muntu utsindwa agatarwanye, nakwiyandikisha nanjye. Bagiye kwandika basanga urutonde rwabaye rwinshi, mavunja bamwandika ku mugereka w'abasore bashaka umukobwa. Baragenda bageze muri sitade, abasore baparitse amavigo, baparitse aranyishe, none utanze icyo kwiruka ntazi kugenda. Ati ko niko bimeze. Mukobwa aheka igikapu mu mugongo, abasifuzi barasifura. Wamvuze ngo amen ariko? Amen. Haleluya ariko? Haleluya. Wamvuze ngo amen ariko? Amen. Ariko wahaye Imana icyubahiro. Barabara ngo rimwe, kabiri, gatatu, umukobwa ariruka. Bamwirukaho, umukobwa arazi kwiruka this way. Bamwirukaho, mavunja nawe inyuma y'abandi bamusize ameze nka gutya. Aragiye mavunja, haraka shaka umukobwa, mavunja yakutse. Bagiye gufata umukobwa afungura igikapu, afata inote za 500 abashugunyamo. Bandi batishaye buriruka dutoragura amafaranga. Batoragura amafaranga, umukobwa ari kwiruka. Barongera bariruka, bagiye kumufata. Umukobwa afungura igikapu, afata imishandiko z'igihumbi, piya arakubita.
bati sha nubwo uri mwiza nta waca ku ifaranga tuzaba tuza. Mukobwa ariruka ya kumufata arafungura afata umubandari w'iza bibiri ati twakubwiye ngo amafaranga. Mu gihe bose bari gutoraguriza bibiri zari nyinshi, Mavunja banyuraho, abanyuzeho bamweretse amafaranga ati oya sha icamvanye mu rugo n'umukobwa ntagara. Amen. Amen. Haleluya, haleluya, Haleluya. ariko haleluya, haleluya, Haleluya. zamurira Imana icyubahiro. Icamvanye mu rugo ni umukobwa ntagarama faranga. Icyatumye nkurikira Yesu si imodoka, ni neza yangiriye akagiza ibyaha. Zamurira Imana icyubahiro. Ariko Haleluya. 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 naho naburara mfite Yesu nta kibazo. Barongera bariruka baca kuri Mavunja, bariruka Mavunja baramusize. Umukobwa ajugunya inote zikoraga ku bantu. Hari inote ikoraga ku bantu yatuma kurwana n'umuntu, abafashe za 5 ati bararara. Nayigeraho bwa mbere ndi kumwe na mwarimu tugahita dusibana tukayirwanira. None tukava tutiriho mwarimu, aho kugira ngo turwanire ya 5 tuve hano kuri Sunrise kuvunjisha muri gare, tuzaba turakurikira umukobwa. Abantu baje kuvunjisha bari kugabana Mavunja banyuraho, babafashe inote za 5 3 bazijugunya imbere Mavunja ngananirwe. Mavunja yageze harayitegereza, yari afite inzara, ariko yibuka ko icyamuvanye mu rugo ari iki? Mwavuga cyane ari iki? Ari umukobwa. Ari iki? Umukobwa. Arangije na Mavunja agagira ngo mwumve imbere ntago ari mwe mwanzanye, haraka Mavunja haraka. Mwavuze ngo amen. Ariko Haleluya. haleluya, haleluya, Haleluya. hereza Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Abandi bagiye kuvunjisha bayoberwa uyu mukobwa yakatiye Mavunja, niwe abonye hakatiye aramukurikira. Umukobwa mu kunanirwa abona mu basore bose yakunze, abona Mavunja niwe uri inyuma ye, yahagiye ameze nkaho cyagiye kumugeraho. Umukobwa ati nanze abasore bize, none iyi mvunja iranjana koko. Umukobwa aritegereza aravuga ati amafaranga Mavunja aganze kumugusha, kanze nkwereke. Areba ahantu inzira ririmo amahwa ashinyitse nkangurutya, amenya ko nta munyamavunja wayanyuramo. Wa mukobwa anyura muri ya mahwa, agiye kubona Mavunja kubera ko yazanwe n'umukobwa ari gukandagira amahwa akamwica, amaraso akava mu nzara agakomeza gatambuka ashaka iki? Umukobwa. Mwavuze ngo amen. Ariko Amen. umukobwa aritegereza abona umugabo yakomeje kuva amaraso, arasatira yiri yanze kunanirwa. Umukobwa arangije arahagarara, ijwi riramubwira ati dore uwo uko ari kuva amaraso, ni mu burara azihangana, ni mukena azihangana. Mwavuze ngo amen. Ariko Amen. haleluya, Haleluya. hindukira, uwo niwe mugabo wawe, uwo niwe sheri, uwo niwe shushu, niwe switi. Hinduka. Mukobwa agiye kureba Imana imuvanamo ko arebaga, areba asanga ko ari umugabo, aramuhobera amuha kabizo ngo kaba karagiye. Bavuze ngo amen. Ariko Haleluya. babandi bari basuzuguye Mavunja baje gusanga basanga Mavunja ukuboko niko muri stade, ukuboko kwa Mavunja niko bafashe bashize hejuru ngo dore batsinze n'uyu, dore batsinze n'uyu. Bavuze ngo amen. Ariko Amen. barangije kwa sebuko mukobwa bari abakire, bazana imodoka nziza baramujana, baje guhandura Mavunja, bazana ya miti y'umutsi bisebe bahita bamumutsa, bazana ibyuma, hari ibyuma bikanda ibirenge bikagororoka, barabigorora neza. Bavuze ngo amen. Ariko bamujana aho bambika, baramwambika, baramudekora, uwari Mavunja asohoka bayicaremwe gisa. Haleluya. Ariko Haleluya. haleluya, Haleluya. haleluya, Haleluya. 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 Mbwirira mugenzi wawe ibyo byirengagize, kurikira Yesu. Hirya y'ibyo hari ibirusha ubwinshi, hereza Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Hirya bikurangaje, hirya bishaka kugusubiza inyuma, hirya yabyo hari ibibirusha ubwinshi. Zamura Imana icyubahiro. Ako kanya yanze gucumuzwa na 15 akurikira uwamuzanye, arangije aba mu bagabo b'abakire. Sebuko amwitegereje ahita amuhereza ikirwa, amuha umujyi wo guturamo, yanga gucumuzwa na gakene. Shaka kubwira ngo iki, ushobora kuba ukurikiye Yesu ntaco wari wabona, ariko komeza umutumbire. Hirya y'ibyo hirya bya bindi wanze gushikira hari ibibirusha ubwinshi.
haleluya ariko haleluya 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 hari ababyizeye ngo batere haleluya ariko nyemera uhaguruke ngusengere haguruka ku maguru yawe ngusengere haguruka ngira umugisha wo kugusengera kugira ngo twumve abaririmbyi ntabe bavuye mu rugarama ntibagende bataririmba ko dufite abaririmbyi baje batarame ariko haguruka ngusengere ngira umugisha wo kugusengera Yesu agiye kuguha ibi biruta haleluya ariko haleluya mwabagabo mwe ibyo mwingagije mwari mukwiriye kubibona ariko ari iby'ibyaha ariko hirya yabyo hari iby'ukuri kandi bifatika mwavuze ngo amen ariko haleluya haleluya iriya modoka ntiyamvana kuri Yesu haleluya kuko hirya y'iriya hari n'iyirusha ubushobozi kureba hari iyirusha ubushobozi hari uyu mugoroba ndetse ibiganza ngo nakire ibyo mpawe nawe kibyo kuko ibyo utanze vuga ngo kuko ibyo utanze ntabwo bigwa nabo umuntu vuga ngo biza ari umumaro vuga ngo ndabyakiriye vuga ngo vuga ngo amateka arahindutse vuga ngo igisuzuguro kivuyeho vuga ngo uburwayi burakize vuga ngo amateka arahindutse zamura cyane haleluya tena haleluya icya gatatu zamura amaboko abiri vuga ngo iki ni ikimenyetso cy'aya maboko yanjye gisobanura ngo ngiye kugushima vuga ngo ngiye kugushima kubyo unkoreye uyu mugoroba vuga ngo kubyo unkoreye uyu mugoroba ngiye kugushima zunguza amaboko yawe ngiye kugushima byaremwe bimushime vuga ngo inomero yanjye irabonetse nomero yanjye yo gushima irabonetse nomero yanjye igezweho vuga ngo igezweho tena igezweho hongera ngo igezweho zamura haleluya la fokitaya bochance le fositai la chancre bonetai vosance tele fokitaya mando le pone fokitaya bochance le fosikaya bo taya la bonevo la chandre bonevo le tai bochance witeka arababwira ngo le fosance dotayi mwakira amashimwe mu kanwa kanyu le pokitayi vosanse witeka arababwira ngo inzandiko mbi zari zibanditseho witeka yazibakuyeho le lesamponefo le taibone sanse witeka arababwira ngo abahaye amahoro adasanzwe le fokitayi vosanse witeka arababwira ngo abagejeje mu nzozi zanyu le poponefo
taya sanse lelebone fosikia witeka arababwira ngo yewe we washurushe witeka arakuruhuye lelebo sanse witeka atanze ubuzima lebone sanse witeka atanze imibereho renesanse witeka atanze icyerekezo benetivosikia lelebone sanse abanzi bakurwanyaga witeka arabatatanije lelebosikia menefosanse byatuma udatera imbere witeka bikuvanye imbere fole ketaya bone salavo teya bosanse zamura amaboko yawe ushimira Imana zamura amaboko yawe ushimira Imana zamura amaboko vuga ngo mbaye ubutsinzi vuga ngo mbaye umutsinzi vuga ngo mbaye umuneshi vuga ngo mbaye umuneshi subiramo iri jambo vuga ngo mbaye umuneshi vuga ngo mbaye umuneshi vuga ngo mbaye umutsinzi uhereye aka kanya hari ibyo amaso yanjye agiye kureba hari ibyo amaso yanjye agiye kureba hari ibyo amaso yanjye agiye kureba vuga ngo uhereye aka kanya hari ibyo amatwi yanjye agiye kumva zamura haleluya zamura haleluya hari ibyo amatwi agiye kumva hari ibyo amaso agiye kureba hari impinduka tene levo pela sanse cyabuka mu maso ya mugenzi wawe hita umuhobera umubwire ngo akira ibisubizo byawe akira ibisubizo byawe akira kugubwa neza akira iterambere haleluya muhobere muhobere wishimye musekere musekere mwiyongeze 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 umuhobere mwiyongeze umuhobere mwiyongeze umuhobere mwiyongeze umuhobere mwiyongeze umuhobere mwiyongeze umuhobere gaho zamura haleluya zamura haleluya zamura haleluya haleluya yo gushima zamura haleluya akira impinduka akira kugubwa neza haleluya haleluya thank you lele fasikia uwiteka shimiye tuzamuye amaboko turaguhimbaje urakiranuka sefo kita pimenefo komeza uhagarare reba hano imbere yanjye ugiye gutera intambwe itatu ujya imbere bikubwira ngo ucitse abarozi ucitse amadayimoni ucitse satani rimwe kabiri gatatu tera intambwe ujya imbere itatu tsinda abarozi tsinda abadayimoni tsinda satani shimira Imana n'ijwi rirenga zamurijwe cyane zamurijwe cyane zamurijwe cyane zamurijwe cyane shengerera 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 zamurijwe cyane zamurijwe cyane zamurijwe zenguruka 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 shirama kananga tuzenguruke shirama kananga tuzenguruka shirama igisirimba tuzenguruka igisirimba cyo gushimira Imana gishiremo vuba vuba komeza uzenguruke komeza uzenguruke komeza uzenguruke ntabwo gusangayo zenguruka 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 tebenelele bosanse shengerera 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 irambwe nk'akaguru kawe k'iburyo Imana irakagusubije kurinza impanuka ya moto ikomeye cyane haleluya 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 akaguru kawe k'iburyo Imana irakagusubije twavuze ngo amen ariko amen mwavuze ngo amen amen mwavuze ngo amen haleluya mwavuze ngo amen haleluya haleluya numvishije ikintu Imana yambwiye ngo ngutangarize iki kintu kugira ngo ugire confidence ntabwo bufite Imana yambwiye ngo mubwire ngo mu ijuru barakwishimiye cyane Imana yansanze irambwira ngo mubwire ngo ijuru ryakwishimiye ubutumwa bugiye kwambuka imipaka ugiye mu gihugu cya Nigeria ugiye gutanga ubuhamya Imana niko yambwiye Imana irambwiye ngo imitima ya benshi igiye gukizwa ku bwawe kubw'ubuhamya bwawe kubw'amagambo Imana igiye kugukoresha Imana irambwira ngo satani yari yifuje guhora ariko Imana yambwiye ngo ntago azagushobora bavuze ngo amen ariko ntago azagushobora Imana yansanze irambwira ngo hari bamwe batari bemera ko Yesu ari muri weho ariko Imana yambwiye ngo Yesu yicaye muri weho baje ku buzima bwawe duhereze Yesu icyubahiro ariko icyakane Imana yambwiye ngo amaboko yawe hari igihe satani
agutera ubwoba akavuga ngo ibi bintu waretse uzabaho ute. Imana yambwiye ngo ugiye kugira ubuzima buri special, ubuzima butabura amafaranga, ubuzima bwiza. Imana yambwiye ngo izakurinda. Haleluya, haleluya. Hari ikintu Satani aje adukangisha, yabona uramucitse akakubwira ngo uzabaho ute. Imana yambwiye ngo uzabaho birenze kubaho, uzatungura abantu. Imana irambwira ngo ugiye guhindukirira, ugiye kuzagera mu myaka kuja weho abakwitagaho mu muryango nawe ugiye kubitaho. Niko Imana yavuze. Haleluya. Ariko wowe ugiye kuzabitaho, uzabonesha amaso. Naje kubona mbona konegisiyo zifungutse imbere yawe ni nyinshi, mbona nawe kubwawe ubaye bizu uribuze. Imana irambwira ngo igiye gufungura amasoko y'imigisha kuri weho. Twese tuve ngo amen. Twongere amen. Haleluya, Haleluya. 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 Uriya musore wambaye umupira nahaguruke. Wewe waje kare, inzu yawe uyubatse he? Mana yambwiye ngo iguhaye inzu, benshi igiye kubatungura. Wabonaga nta bushobozi, wabonaga nta buryo. Imana irambwira ngo iguhaye inzu mwakariya gace, iyo nzu izatungura benshi. Twavuze ngo amen. Ariko Haleluya. Imana izakubakira, igiye kukubakira. Imana igiye kukubakira mu bintu bitunguranye. Benshi bazatekereza bati inzu yayikuye he? Imana igiye kuyubaka mu izina rya Yesu. Amen. Tena haleluya, haleluya. Haleluya. Shangalira haleluya. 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 Amen. Haleluya. Haleluya. Bari munabonye abantu baguteruye, bari mu bantu benshi, mbona urimo ugenda upepera abantu bakoma mu mashyi. Numva ijwi rirambwiye ngo Imana igiye kuzamura icyubahiro kuri wawe. Imana igiye kuzamura ntago ari icyubahiro cy'inzara, nta nzara mfite. Nabonaga ugenda upepera abantu bose bakwishimira. Numva ijwi rirambwiye ngo ngiye kumuha icyubahiro kizakundwa n'abantu benshi. Twavuze ngo amen. Ariko haleluya. Ariko Haleluya. twese mubyeyi wambaye agapfukamunwa haguruka, weho wave mu kizungu. Imana yambwiye nkubwire ngo ikurinze kuba pararize uruhande rw'iburyo. Ijwi riransanga ngo nkubwire ngo ikurinze umurozi wari ukugize pararize gusohoka bikananiranya. Imana irambwira ngo ishize uburinzi kuri weho. Uwo murozi nubwo yahaguruka ntago azarusha Imana yawe amaboko. Bavuze ngo amen. Ariko irongera irambwira nkubwire ngo n'Imana yongeye kugusura bundi busha. Nabonye inyenyeri imbere yawe yaka. Numva ijwi rirambwira ngo yari yarabuze ikimwinjiza mu migisha ye, ndi Imana imuhaye kwinjira mu migisha ye. Tuvuge ngo amen. Ariko haleluya. Zamura Imana icyubahiro. Haleluya. Tunga hano ibiganza, ongera ubitunga kuri njyewe. Murakoze. Barambwiye ngo ugiye kwicara uzagaruka ejo bundi. Murakoze.